biterwa no bwa bukene hari igihe ufata imana yawe mu Kristo ukayisimbuza babakire kugezaho none ubuzima bwawe busigara buteretse cyangwa se wizeye umuntu kurusha imana kurusha imana kuko ni uwo uhaye akazi cyangwa se niwo akurangiye akazi cyangwa se ku buryo usigaho uti uyu muntu hari kumwe nawe ubuzima bwanjye bwahagarara iyo umuntu yageze aho ngaho kiba gisigaye ni iki do imana ntabwo ikiriho ahubwo hariho umuntu yagize imana yagize imana ye kubera cya kigeragezo cy'ubukene reka mu gitabo cya Iriya sinzi n'umwe mwamwumvise neza twazirikanye umunsi umuhanuzi Yeremiya utwa 12:5 reka mbabasomere haravuga ngo uhoraho abuze atya uravumwe umuntu wiringira abandi bantu kuko imbaraga zimurimo ziba ari iz'umubiri umutima we ukirengagiza uhoraho akatwibutsa n'ubundi Ezekiyeli 27 uwizeye umwana w'umuntu avu ubukene burakubitara ariko avuga ati twibuze dufite imana yanjye kandi ni wo kugera kuri siko muri ibyo bigeragezo byose ujya kubona ubuzima bwawe wenda bukabije imvura bagiye bakaze ariko ubuzima bwawe nta cyuba ubaye kurya bityo waruriye kandi ugasanga ubuzima bwawe burakomeye kurusha ibyo abandi biringiye babakire babo ushatse kuvuga amazina yawe si byo maze bikaba akarusho iyo uri umukire uzi imana ibyo bifuriza rero dukore kugira ngo tube abakire bazi imana ni ubwabo nyagasane z'amahemba kandi zabahumugisha reka tugarukira turimo turatinda ku kigeragezo cy'ubukene burya ubuzima bwacu ni intambara abantu bajya bavuga ati ubuzima ni intambara yesu ubuzima bwacu ni intambara muri iyo ntambara rero tugiye kureba ikigeragezo bita ikigeragezo cy'ubukene aho twari kumwe ejo twari ku kigeragezo cy'urwango ikigeragezo cy'urwango bibusiye gutinda ku kigeragezo cy'ubukene kuko ibyo byose duhura nabyo mu buzima ariko se ku mukristo noneho mu mirembe ibyo bibazo ibyo bigeragezo twari nabyo dute cy'urwango ntabwo dutinda bakibonyesha dutuye mu kigeragezo cy'ubukene dufatiye kuri ivanjiri ivanjiri yaruka twazirikanye uyu munsi ivanjiri yaruka umutwe wa 16:19 kugera kwa 31 aho batubwira inyigisho ijyanye na Lazaro n'umukire umukire ntabwo batubwira izina rye ariko umukire baratubwira ko yitwaga Lazaro ndetse bakatubwira ko urupfu rwabo mbi uriya mukire yifuje kuba aho Lazaro yari ari maze yibutswa ko mukire yibutswa ko mu by'ukuri akaga kose Lazaro yari arimo umukire yabibonaga ndetse bikagira n'aho imbwa ze imbwa z'abantu uko impamvu bazizi zakurya neza neza ariko si ukuntu biba bibyibushye we ibibwa by'abantu impamvu bibyibushye ukagira ngo ariko ni bibi birya neza babonye ko mu masho mu mabutike haba harimo ibiryo by'imbwa binahenze noneho yibukijwe ko iminsi myinshi imbwa yaryaga ariko Lazaro akaburara kugeza n'aho umukire yarekaga imbwa zikajya kwendereza gukomba ibisebe by'uriya mukene Lazaro wenda kabona yanga kumufasha ariko byibuze akazirika imbwa ye ntige kwendereza uriya mukene nk'uko ni byo bishaje undi yari yavuga iki se nyine ngo abakire si abantu ariko mbese ngo uzabakire ariko abakire baba gukira si ikibazo ni ugukira ukibagirwa ko
kugeza naho amatungo yawe bazabuze ibyo kwendereza ubukene buturage kandi kuva nta kibazo ubwo wanavuga basi ya kwa muganga ako kaga rero zari yabaye katumye ukwihangana kwe katumye abona ijoro muri buzima bw'akisozo ryinshi ukwirengagiza mugenzi wawe icyo kigeragezo na zari yabanye nacyo maze rero nshaka kugira ngo uyu munsi muri gisho yacu turebe ngo insinzi yo guhangana n'ikigeragezo cy'ubukene nk'icyo Lazaro yabayemo ndetse ivangiri ituhaye urugero rw'ubukene twabonyeho byinshi wenda abakene bahura ibibazo byinshi ko kwambara nabi ko kurya nabi cyo kumvira muri Israel nta mwana w'umukirwa mu barabibonye usanga itamari bikwiyaga ubuhanga rurayaga iki byose rega ntimugihende sikarya neza naho umwana w'umukene isiga yo tuvuga tubanga kumufata twafata hehe twafata hehe kurya ko umuntu ahinduka icyo arya ako ni kubabwira akaga k'umukene buri gihe noneho uretse no kwambara nabi urasuzugurwa n'umukene urasuzugurwa niyo mpamvu umunyarwanda avuga ngo nta mukire ubyina nta mukire ubyina nabi buri gihe icyo akoze cyose bakoma amashyi si byo maze umukene akajya ariyo akabyina akitaragura akagira gute maze umukire yagira ngo ashaka ukabona amashyi yabaye amashyi abaye menshi ukabuze ariko se cyo kumvira abajene bababyiba agatuma ubona ukuntu bahaye umukire amashyi kandi umukene niwe wabyinaga neza ariko kubera iki kubera ko ubuzima ni uko bute ni uko bukeye kandi ugasanga natwe abakristo turi muri uwo buryo bwo kudaha agaciro abakene iyo ni impamvu nyinshi kuko ushaka kumenya igisubizo cy'ubuzima bwacu ni uko waba umukristo nyawe rero imyitozo uko ari itatu reka turebe icyo dufashe urugo bukene wabaho ute mu buzima bwacu iyo bigucanze kuko bikeneye ubucanze hari ibintu bibiri abantu bakora hari igihe uhita ubona ko umuti ari ukuri kwishingikiriza kuri abo bantu b'abakire niyo mpamvu usanga tujya gushaka akazi nyine si byo se kugira ngo turebe ko twabona amarumbo kandi ni ngombwa nyine bahawe impano y'ubukire natwe turashakisha ngo turebe ko twatera imbere noneho rero reka tugereyo ikigeragezo cya mbere duhura na cyo giterwa n'ubwa bukene hari igihe ufata imana yawe nk'umukristo ukayisimbuza babakire kugezaho none ubuzima bwawe busigara buteretse cyangwa se wizeye umuntu kurusha imana kurusha imana kuko ni wowe uguhaye akazi cyangwa se niwe wakurangiye akazi cyangwa se ku buryo usigaho uti uyu muntu hari kumwe nawe ubuzima bwanjye bwahagarara iyo umuntu yageze aho ngaho kiba gisigaye ni iki do imana ntabwo ikiriho ahubwo hariho umuntu yagize imana ye kubera cya kigeragezo cy'ubukene reka mu gitabo cya Iriya n'intumwa mwumvise neza twazirikanye umunsi umuhanuzi Yeremiya utwa 12:5 reka mbabasomere haravuga ngo Uhoraho abuze atya uravumwe umuntu wiringira abandi bantu kuko imbaraga zimurimo ziba ari iz'umubiri umutima we ukirengagiza Uhoraho akatwibutsa n'ubundi Ezekiyeli utwa 27 uwizeye umwana w'umuntu avumwe kuko umuntu nyine uramwiringira
ndetse koko kawa yahinduka n'Imana uko ubyumva ariko amaherezo umuntu nkawe aho kugira ngo umugire Imana yawe waba muri ubwo bukene erega ushobora no kuba muri ubukene bwawe kandi ukabaho neza kuko burya nta kunezera abantu bahirikanira muri iyi si umarwa n'amafaranga burya ngo amafaranga yakugurira igitanda cyiza ariko amafaranga ntabwo ntabwo yakurira ishotsi wajya kubigura neza n'ikimenyimenyi ubona abakene bisinzirira abakire badasinzira kuko ati mpamvu waba uri ishotsi maze hagaye ntasinzira wabigura neza kandi ubukene biri hariya aryama rwose agasinzira maze icyo kigeragezo rimwe na rimwe ugasanga cyane iyo uriho muri iyi si cyane muri iyi mode ya kapitalisime usanga kubera yuko ikintu n'iki usanga abantu barasimbuye imana abantu barasimbuye imana n'ubundi wari bavuga ati mana yanjye itanga ikibazo bavuga ati ubu dufite ikigeragezo gikomeye yabuje n'abantu udufite ikigeragezo gikomeye utwari muri konferansi abaza ikibazo dufite ikigeragezo gikomeye usanga buri mwana wese cyane wese ku bakobwa afite umuntu ku ruhande ugira utuntu amuha bita amagifuti byateye imana yanjye ariko utabonye ko isi ntiwabaho muzige kwihaza aho gutegereza gifuti ziturutse ku ruhande maze abo bantu baguha amagifuti rero uzi ko turiho tukabahindura imana zacu akagukoresha icyo ashaka ukagukoresha icyo ashaka kandi se ugira ngo abagufitiye impuhwe n'ikimenyimenyi ugeze mu bibazo urahura neza neza kandi ugasiga urwana n'ibyo byose hari uburyo rero twumva abantu barasimbuye imana zacu barasimbuye imana yacu icyo kikaba ubwo watsinzwe n'icyo kigeragezo cy'ubukene ugasigara wumvira amategeko y'abantu wumvira amategeko y'imana ndetse byajya kure ugasanga abantu bari kwishakira amafaranga kurusha uko washaka imana uzabikora rimwe na rimwe muri abajene muri kurya iyo urebye cyane nk'abajene bacu usanga ikiribwa ko ugomba gushaka umuntu ufite ikofi ikofi eshanu uzumve kiriteri igihe cy'abakobwa ugomba gushaka umuntu ufite imana reka da ugomba gushaka umuntu ufite ikofi amaherezo ya kofi yarangira umugabo ukamucanye wiringiye umwana w'umuntu avumwe ajya usanga buri minsi abantu abaposi bacu cyangwa se abakunzi bacu cyangwa se iki usanga kiriteri ari uko bari amafaranga imana tukayishyira ku ruhande reka rero uyu munsi twongere dusabe nyagasani burya iyo wakoze umwitozo mwiza w'igisibo ukiga kumenya kwigomwa mu buzima bwawe ntabwo abakire bapfa kuzunguza uko bishakiye iyo uzi agaciro k'imana yawe ukemera kwawe uzi agaciro k'isengesho ubukene burakubita ariko uvuga ati ntibuze mfite imana yawe kandi ni wowe kugira ngo urebe ko muri ibyo bigeragezo byose ujya kubona ko ubuzima bwawe wenda ntukabije kuri abo bakire bakaze ariko ubuzima bwawe ntacyo buba kubana kurya ibyo waruriye kandi ugasanga ubuzima bwawe burakomeye kurusha ibyo abandi biringiye babakire babo ushatse kuvuga amazina yabo si ibyo maze bikaba akarusho iyo uri umukire uzigima ubuzima ibyo bifuriza rero dukore kugira ngo tube abakire bazigima ntugabo nyagasanga nawe bakandiza bakumvishe reka tugarukira buri munsi wenda ejo ni tujya amahirwe tuzakomeza kumva ikindi kigeragezo ikigeragezo cy'ubukire ni ikigeragezo gikomeye cyane kuko gitera n'ibikomere ariko muhumure nyagasani reka mbabwire ikintu kimwe mbabwire ikintu kimwe mu buzima bwawe uzakoresha imbaraga zawe zose nyagasani azaguha umugisha ujye ukwihangana ukoresha imbaraga zawe
ubundi bibi nyagasani azakora. Nyagasani Yesu, amen.